Bamwe mu bo mu miryango yaba basanzwe bakura akazi k'ubucungagereza baganiriye na TV na Radio 1 bavuga ko nko mu byumweru bitatu bishize aribwo hatangiye gisa n'umukwabo bamwe mu bakozi b'uru rwego bakagenda batwarwa mu buryo bamwe bita ko budasobanutse kuko batabashije kumenya aho bajyanwe cyangwa n'icyo batwariwe umutware arabyutse ajya mu kazi yari yaraye no mu rugo yewe agiye mu kazi arambwira ati ndaza yagiye kwaka kontwa dufitanye n'ubukwe amaze kugenda nka saa 2 saa 3 namaze gukora amasuku saa 5 mbonaje message ati numva telefone itariho baranjyanye nahise muhamagara ndamwategira uruhande rumwe ndamwate se wakoze iki ati nta kintu nakoze mu mutima wanjye numva ushinja nakosa nakoze ngo nahise nambuka ndagenda amaze kugenda nigera ku muhanda nsanga abapolisi sinabavugisha nyine ndamuhamagara ambwira ati ndi muri sare nyine ubwo mu biro byabo atabwo subira mu rugunza nini imyenda ntagarutse ntora imyenda ndayijyana maze kuyijyana nabasanze ku muhanda nyine mita muhereza baragenda ariko ntumbaze ngo bamujyanye he ntumbaze ngo ese bamufungiye iki ni ikibazo nakajya ngo ndabajije bagenzi bati rekereka hano hamaze kugenda abantu benshi tari ku ruri hose twanyarukiye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo by'umwihariko mu kagari ka Cyerezo hamwe mu hacumbitse benshi mu bakora ku igororero ry'akarere ka Nyanza benshi bazi nka gereza ya Mpanga mu kuganira n'umwe mu bashinzwe umutekano muri aka kagari utashatse kwerura byinshi kuri iki kibazo yavuze ko nubwo haba hari abari abaturage b'aka kagari batakibona ntacyo yabivuga ahubwo byabazwa urwego bakoreraga oya niba none si niba akoze ikosa akaba yafu bamutwaye akajya gufungwa icyo gihe cyangwa se akajya guhanwa icyo gihe birareba ikigo na serivisi akorera ariko harabuzi baba baragiye bari mu gukurikiranwa wenda harabuzi baba bari mu gukurikiranwa bari basanzwe batuye muri kano kagari bakoramo hari abasuruveya baba bari mu gukurikiranwa n'ubundi mu imbere n'imbere cyo naba ninjiye mu buzima butari ubwanjye ariko hari icyo bizi niba nanabizi sinanabikubwira kubera ko icyo gihe naba ngiye kwivanga mu bibazo bitandeye ikigo gifite imiyoborere yacyo wenda bashobora kuba baramuhaye na transfer ahantu nkaza kwemeza yuko umuntu yaburiye urengero kubera ko ntakimubonaho kandi wenda ahakorera ahandi hantu bamwe mu bakora muri uru rwego rw'abacungagereza twaganiriye ariko batifuje ko imyirondoro yabo yajya ahagaragara bavuga ko hashize iminsi ariho igisa n'umukwabo mu bakozi b'uru rwego mu rwego rwo guhangana n'amakosa bamwe bajyaga bakorana n'imfungwa ababikekwa ngo akaba ari nabo bakomeje kugenda batabwa muri yombi gusa umuvugizi w'uru rwego SP Daniel Rafiki Kabanguka mu kiganiro na TV na Radio 1 yavuze ko mu buryo rusange bigoye kuba yatanga amakuru kuri iki kibazo kereka bashije kubona urutonde rw'abagifite wenda ikintu bumfashe Benjamin niba baragwaye n'amazina yabo n'igiwanyeri muri mesaje nkagufasha kumenya aho buri umwe ushaka kumenya aho hari niba ahari koko kuko urumva sinamenya ngo ninde kumbwira ngo nabahuye na Nyanza harya wamfasha noneho tukamenya ngo nibande kuko ntabwo nasobanukirwa ninde nande kuko burya niyo ibaye ikosa riba ikosa ku giti cy'umuntu ku giti cye rigakurikiranwa mu buryo buri administrative bwacu busanzwe ariko kuvuga ngo buryo rusange ibyo nta keretse ubwo se umuntu yamenya ari ubuhe buryo rusange hari amakuru avuga ko icyo gikorwa bamwe bafata nk'umukwabo kirimo kuba mu magereza hafi ya yose yo mu gihugu aho ngo barimo gufatwa bajyanwa kugororerwa mu karere ka Rwamagana gusa bo mu miryango yabo bakinubira kudahabwa amakuru bigatuma bahangayika kubwo kutamenya aho abantu babo baherereye Hirwa Benjamin TV1 mu karere ka Huye.